Ni kaze cyane mu kiganiro cy'umunsi muri kumwe na Natasha Kiza ni bari bwo bwa mbere uje kuri channel bagezaho ibiganiro byuba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke ngushimira nawe tumaranye igihe kinini cyane ukurikirana ibiganiro byanjye thank you so much uyu munsi rero ndagira ngo nsuhuze abantu babiri Shema ndetse na Mbarubukeye Alois ndumva mwembi muri mu Rwanda nkunda iyo mwasize ibitekerezo kuri channel akenshi mbona amazina yanyu agenda agaruka cyane ndabashimira cyane rero kuba mufata umwanya mukagumana nanjye kandi mukanyunganira no mu bitekerezo mu ma comments yanyu ndabibona kenshi gashoboka uyu munsi rero ndagira ngo guys mbaganirize igihe gikwiye ukwiriye kubyiraho umukobwa yuko mukunda ni kenshi tuhura n'abantu ugasanga yuko mu byukuri tuvuze ijambo ndagukunda mu gihe kitari gikwiriye ndashaka kugira rero ngo nguhereze uburyo umukobwa azakwitwararikaho noneho niba bikurimo nawe mu byukuri umubwire ndagukunda ariko wabanje kureba ibi bimenyetso uko ngiye kubiguhereza baca umugani mu kinyarwanda ngo ijya kurya ubwatsi ihera ku rugo ndumva bishaka kuvuga yuko mbere yo gukora ikintu ibyo ari byo byose ubanza kwireba wowe ubwawe so mu gihe ufashe umwanya uvuga uti ndashaka kugira ngo nkundane n'uriya mukobwa banza wisuzume ubwawe ese mu by'ukuri kuba wamwegera ukamugira yuko umukunda ese mu by'ukuri ibyo bintu bishobora kuba bikurimo hari igihe uvuga ndagukunda bitewe na situation urimo akenshi ugasanga ubivuze mu gihe kitari gikwiye kuko ubibyiye mu by'ukuri araza kubona ko hari impinduka ziri kuza bitewe n'iyo situation situation ya mbere hano navuga ni iyihe hari igihe ushobora kuba utandukanye n'umukobwa wakundaga mwakundanaga nawe muri kano kanya ukiyumvamo yuko udashaka kugira ngo ugumi aho ngaho gusa wumve yuko waba muri uko kwigunga cyangwa ubabaye ukumva yuko uwo wabona kano kanya wahita umuha urwo rukundo wumva yuko rurimo ruratwika muri wowe ariko urwo rukundo mu by'ukuri ni rwa rukundo navuga yuko ruba rudashaka yuko uba in pain uba ubabaye wumva yuko wigunze ahubwo wumva yuko wabivuga kugira ngo use nkaho wivanye muri cya cyobo cy'ububabare so iyo ndagukunda rero ni ikintu kitari cyiza mu gihe ubivuze hari iyindi ndagukunda ushobora kuba ukoresha mu gihe wumva yuko udashobora kubaho udafite umukunzi noneho ukagenda uhindaguranya umwanya ku wundi ukumva yuko uwo wabona wese wamubwira yuko umukunze you know kuko hari ikintu mucaho you know kuko hari ikintu umwifuzaho so ukumva yuko iryo jambo warikoresha muri uwo mwanya murumva yuko kuba wavuga ijambo ndagukunda uribyira umuntu bitewe na situation urimo akenshi ugomba kwisuzuma ukavuga uti ese iri jambo ndivuze mu gihe gikwiye koko so ndagira ngo rero nguhereze ibimenyetso umukobwa agomba kwereka wowe musore kugira ngo uvuge ijambo ndagukunda kandi wabanje kwimenya uko wowe ubwawe uhagaze dore ikintu ahangaha cya mbere ugomba gusuzuma ugomba kureba uburyo umukobwa agufatamo ese yaba gufata nk'inshuti zisanzwe hari igihe ugendera mu kigare utazi ibintu urimo mu by'ukuri ukagira urujijo bitewe n'uburyo uwo mukobwa akwifataho ubona yuko uburyo akwifataho mu nshuti n'uburyo akwifataho igihe muri kumwe nta tandukaniro rihari sibyo muri uwo mwanya rero ugomba kumenya uti ese ijambo nindi mubwira yuko mukunda mbona yuko nta tandukaniro rihari hagati yanjye n'inshuti zisanzwe abarimo cyangwa se uburyo abigaragarizamo niko anyigaragarizamo ese koko nkwiye kuba nabwira yuko mukunda so, ugomba kumenya uburyo akwifataho bitandukanye n'abandi icyo ni ikintu cya mbere ikindi kintu ahangaha ese uyu mukobwa yaba yakira uko uri kandi bikamunyura iki ni ikintu ugomba kwibazaho mbere yo kuvuga iryo jambo yuko umukunda uzabyira umukobwa yuko umukunda nubona yuko akwakiriye kandi akanyurwa uko umeze kose waba uri umukene waba ufite amafaranga waba se uri wirabura waba se uri umuzungu uburyo akwakira
uko uri icyo ni ikintu mu byukuri kiza cyane kizatuma uvuga ijambo ndagukunda mu gihe nyacyo nubona yuko ibihe murimo cyangwa se uko umeze mu byukuri bitamunyuze cyangwa se ukabona yuko mu byukuri abangamiwe ntashaka yuko ujyana nawe hanze ntashaka yuko mu byukuri muba public muri kumwe nawe urabona yuko asa nkaho abangamiwe aha rero ugomba kwifata ijambo kumubwira ndagukunda mu gihe atanyuzwe n'ukuri cyangwa se akubahire uko umeze n'ikintu utagomba kuvuga yuko ukunda ya ako kanya ese uyu mukobwa yaba akwitaho muri kamere ya gikobwa cyangwa se kigore imana uko yaturemye dusa nkaho tubitaho twebwe abakobwa ese akwitaho ate ni wa muntu se ubona yuko mu byukuri ababajwe no kubona uri muri situation itameze neza cyangwa se ni wa muntu ubona yuko hari ikintu yaguha kuko abona yuko ugikeneye urugero ni ibiryo arabibonye yuko ushonje akuzaniye ibiryo ese ni wa muntu ubona yuko atunganyije costume yawe ni wa muntu ubona yuko mu byukuri araho ngaho kugira ngo akwiteho nkuko umubyeyi yita mwana we iryo nibanga nakubwira yuko mu gihe ushaka kubwira umukobwa yuko umukunda banze urebe uburyo akwitaho uburyo agufasha uburyo akwiyegereza uburyo akubona uri mu bibazo uburyo yitwararika iki ni ikintu cyiza cyane mbere yuko umubwira yuko ndagukunda banza urebe yuko uyu mukobwa yubahiriza cyangwa se yubaha ibitekerezo byawe mbere yuko ubwira umukobwa yuko umukunda guys banza umenye yuko anagushyigikiye mu bitekerezo ugomba kuba mu bitekerezo utanga hirya no hino hari abantu bari aho ngaho baguca intege mu by'ukuri ku buryo wavuga uti ejo cyangwa ejo bundi uyu muntu ninkomezanya nawe mu by'ukuri nzaba ndimo ndajya hehe so reba niba uyu mukobwa akubashye kandi yubashye n'ibitekerezo ushobora kuba utanga waba uri kumuganiriza ukabona yuko ibitekerezo mugenda mubihinduranya kandi akakwereka yuko icyo uvuze mu by'ukuri gifite akamaro kandi hari aho mushobora kukivana kikagera ahandi icyo ni ikintu cyiza cyane iyo ukibonye ku mukobwa banza urebe yuko uyu mukobwa yishimira kubana nawe ibi nabivuga muri ubu buryo ese iyo umwandikiye ubona yuko agusubije ese iyo umuhamagaye ubona yuko mu by'ukuri nawe ashobora kuba yafata umwanya akaguhamagara ese iyo muri face to face ubona yishimye ubona afite umucyo mu maso ye iyo munaganira kuri video call ubona yuko mu by'ukuri ari aho ngaho 100% nta bintu biri hirya no hino asa nkaho ahugiyemo iki ni ikintu kizakwereka yuko presence ye imbere yawe mu by'ukuri ishobora kuhishurira byinshi mbere yuko umubwira yuko umukunda so reba yuko mu by'ukuri ahari muri kumwe nawe ijana ku ijana ese uyu mukobwa yaba akwereka yuko mu bihe biri kuza muri makeya mushobora kuba mwabana iki ni ikintu cyiza cyane mbere yuko umubwira yuko umukunda banza urebe yuko niba anakoresha interuro nibura zakuhishurira cyangwa se zaguha clue yo kubona yuko mu by'ukuri ashaka kugira ngo muzakomezanye mu bihe biri kuza urugero yakubwira ati mu myaka ingahe iri kuza ndibona yuko turi kumwe nawe twatembereye cyangwa se dufitanye abana cyangwa se twakoze ubukwe you know hari amagambo mu by'ukuri akoresha mu bihe bizaza aguhishurira yuko biri ngombwa yuko umubwira yuko umukunda mu gihe rero utabonye yuko umukobwa akoresheje ayo magambo akwereka yuko muri makeya future muri kumwe nawe itondere guhita umubwira yuko umukunda kuko mu by'ukuri igihe ntago cyari cyaza cyangwa se aracyakwigaho mu by'ukuri so ba utegereje ikindi kintu ahangaha akaba aricyo cya nyuma banza urebe n'igihe kingana iki umaranye n'uwo mukobwa mbere yuko umubwira yuko ndagukunda ni byiza yuko nibura maximum iminsi 90 cyangwa se amezi 3 aba hagije kuba utangiye kumenya umuntu neza sibyo mbere yuko umubwira iryo jambo
urabyutse mu gitondo mwahuye ku cyumweru uhise umwandikira ijambo ndagukunda cyangwa se I love you. Mu byukuri umukobwa sinzi niba yabyakira neza kuba uhise umubwirira iryo jambo mu gihe kigufi ya kandi utari wamenyana nawe. So banza ufate igihe gihagije kugira ngo wige kuri uwo muntu, umumenye neza, umenye ni muntu ki, umenye ibi bintu byose maje kuvuga aho ngaho yuko abikweretse. So ibi byose rero bijyana n'igihe, donc bifata igihe kugira ngo umumenye ndetse mumenyane neza mbere yuko umubyira yuko umukunda. Hari abantu uhura nawe mu byukuri ukamubyira iryo jambo ati ndagukunda, nawe ako kanya gahita asubiza ati nanjye ndagukunda, muri make atabitekerejeho kuko yumva yuko adashaka kugira ngo ababaze umutima wawe. So akavuga iryo jambo mu byukuri icyo kintu kitamurimo, ariko kuko yumva yuko wavuze iryo jambo akumva yuko ari obligé yuko agomba kurisubizaho. Sometimes ugomba guhagarara kigabo ukamenya uti ese ni ngombwa yuko mvuga iri jambo koko, ese ibi bintu bindimo ku buryo nanjye nasubiza yuko mukunda, cyangwa se mbanze ngire amahame ngenderaho mwereke yuko mbere yuko mvuga iki kintu hari ikintu ugomba kunyereka kugira ngo nanjye mbashe kubwira yuko mukunda. Ikindi wa musore ushaka kuba wamwirukankiraho ukamubwira uti ndagukunda, ukumva yuko agomba guhita bigusubiza yuko agukunda nawe kuko wumva yuko icyo kintu kiraza guhita kiguha umunezero, sibyo? Si byiza rero yuko wakwicara aricyo utegereje yuko kuko namubyiye ndagukunda kuki watahita nsubiza yuko ndagukunda, kuko abasore benshi bambaza icyo kibazo bati ngiyewe namubyiye yuko mukunda narabimubyiye ariko nta kintu yari yansubiza. Icyo ni ikintu ashobora kuba agitekerezaho kuko yumva yuko guhita gusubiza yuko agukunda kugira ngo aguhe uwo munezero peut-être afite amahame ngenderwaho. So ndumva ari ibyo bintu mu byukuri wakakwiye kuba wabona mbere yuko uvuga yuko ndagukunda. Nawe rero Imana ibarinde aho muri hose, niba ufite igitekerezo ushaka kugira ngo nzaganireho wakinsigira hasi muri comment. Niba wishimiye video wibuke kuyiha thumbs up kuko biramfasha cyane gutuma YouTube yerekana abantu benshi kugira ngo babashe kuza kureba iyi video. Thank you so much. Nawe rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.